Turashima Imana cyane itugejeje kuri uyu munsi mwiza, umunsi w'amahoro, umunsi w'umunezero, umunsi wo gufashwa n'Imana, umunsi wo kuyoborwa n'Imana. Tunezezwe n'Imana cyane itugejeje aya masaha, tugejeje amasaha turi bazima, dushima izina ryayo, kandi tunejejwe cyane nuko Imana yatuyoboye ikadufasha muri byose, ikaba itubashishije kugera muri aya masaha turi bazima, dushima izina ryayo. Reka dusenge. Uri inkuru Mana, uri inkuru, uri inkuru Mana, uri inkuru, imirimo y'amaboko yawe irahebuje. Uri inkuru Mana, uri inkuru, uri inkuru, uri inkuru Mana, uri inkuru, uri inkuru Mana, uri inkuru, imirimo y'amaboko yawe irahebuje. Uri inkuru Mana, uri inkuru. Kuri uyu munsi wa gatanu, ku itariki ya 15 ukwezi kwa 12, turashima Imana. Turashima Imana ko ari Imana nkuru. Turashima Imana ko ari Imana yaturinze. Turashima Imana ko ari Imana ituvanye kure. Haleluya. Ari Imana nyamana ikora imirimo itangaje, ikora ibitangaza, masokeske lebrene mandorabaya, itazatureka, itazaduhana, Imana isezeranye igasoza, Imana nyir'urukundo, Imana nyir'ubuntu butangaje, malokasi lebrene mandorabaya sane, niwe utanga umunezero, niwe utanga ibyishimo, ni wowe lamasalive grene mandorabaya twubatseho, niwe twubatseho papa, niwe twubatseho, tutakubatseho Nyagasani Imana ntaho twagera, tutakubatseho umubyeyi mwiza ntaho twabasha kugera. Nibyo koko amoka libre mandora basaine, reka unezeze papa ubugingo bwacu, reka unezeze imitima yacu, reka twishimirwe nawe kandi dufashwe nawe. Lango silebo andoska la viegrene mandora basaine, masokaleba andoska brele bona santola vagre la sokere brene mandora baya. Niwe ubasha kugira icyo ukora papa ukakirema kandi ukagikomeza, niwe ubasha kugira icyo ukora ukakirema kandi ukagikomeza. Lango silebo andoska la viegrene mandora baya. Nta kintu na kimwe data wa twese uri mu ijuru cyabasha kurogoya umugambi wawe, icyo ntago kibaho. La fosa libene mandora baya saine makoske lebrene mandora baya. Reka umugambi wa Imana we muri twebwe, dutange uyu munsi Nyagasani Imana, bane natwe mu byo tugiye gukora, bane natwe Nyagasani Imana mu ijambo ryawe, bane natwe Nyagasani Imana muri iri sengesho ry'usengera umunsi wacu. Amahoro ya Nyagasani Imana akomeze kuganza muri twebwe, ku bw'ubuntu bwa Imana twakire kuba kwawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Pawulo yandikira itorero ry'i Korinto, nako ry'Abatesalonike, sorry, Pawulo yandikiye itorero ry'Abatesalonike mu gice cya 5 umurongo wa 17 ngo musenge ubudasiba. Haleluya, musenge ubudasiba. Haleluya, haleluya. Rero nk'uko twatangiye tuvuga kuba mu buzima bwejejwe, ku munsi wa mbere twavuze mbese ni gute umuntu yabaho mu buzima bwejejwe, tubona intambwe ya mbere dusanga ari ukwakira Yesu Kristo mu mutima yacu, niyo ntambwe ya mbere. Iya kabiri twasanze mu by'ukuri ari kubaho tuyoborwa na Mwuka Wera, iyo ari intambwe ya kabiri. Intambwe ya gatatu twasanze tugomba kwitandukanya n'iby'isi kuko bishobora kudutera kugwa tukava mu buntu bw'Imana. Ku munsi wa kane twasanze tugomba kwemera guhindurwa n'ijambo ry'Imana, guhindurwa n'ijambo ry'Imana. Umunsi wa gatanu, uyu munsi rero twasanze ari byiza kubaho mu buzima bw'amasengesho, niyo ntambwe ya gatanu, kubaho mu buzima bw'amasengesho. Kandi ubuzima bw'amasengesho bugomba guherekezwa n'umwuka wo kwiyoroshya, duca bugufi. Haleluya. Ubuzima bwo gusenga rero, iyo umuntu asenga Imana, icya mbere akora abaho mu buzima bwo gushima. Haleluya. Aba mu buzima bwo gushima, kandi ikintu gituma umuntu aba mu buzima bwo gushima ni uko aba aciye bugufi, aba aciye bugufi. Impamvu dushima Imana ni uko tuzi neza yuko ari yo itubeshejeho. Abasenga ibigirwamana nibyo bashima, abasenga sekeske izindi mana zitari Imana yo mu ijuru, ubwo ntabwo bashobora gushima Imana ishobora byose. Twebwe rero impamvu dushima Imana yacu ni uko tuzi neza yuko ariyo itubeshejeho. Twebwe duca bugufi cyane kubera ko tuzi ko turi abanyantege nkeya, kandi tugasobanukirwa neza yuko Imana ari iturinda, ari idufasha muri byose. Niyo mpamvu yo gushima, niyo mpamvu yo gushima kwacu dushima Imana, ni uko tuzi neza yuko atari yo ntabwo tubasha kuba tukiriho. Kuba twabyutse turi bazima tubishimira Imana, kuba twagiye tukagaruka tubishimira Imana, kuba twakoze umurimo tukabona imirimo igenze neza tubishimira Imana. Lekosirebo andoskalavi lamo la vigrene mandola basaine. Kandi umuntu ashima Imana makoskelebre mu bintu byose, kuko nta kintu na kimwe Imana landoskelebren idukorera kubera kutwanga, byose ibikora kubw'urukundo rwayo. Haleluya, haleluya. Ninemera yuko uca mu bigaragaza no mu ntambara, uzayishima kuko yabyemeye, kandi yabyemeye kugira ngo yeshe icyubahiro, yabyemeye kugira ngo imbaraga zawe zigaragare. Rero abantu basenga bagomba kubaho mu buzima bwo gushima. Ubundi buzima bagomba kubaho ni ubuzima bwo kwihana, kwihana, kwihana. Kandi umuntu wihana nyine ni umuntu nawe uciye bugufi, menya neza yuko atakoze ibyo Imana ishaka, menya neza yuko yahemukiye Imana ye, hanyuma akihana cyane aciye bugufi, Imana ye nayo ikamugira neza, Imana nayo ikamutabara. Haleluya. Kwihana ni ngombwa ku muntu uba mu buzima bwo gusenga, kuko Satani ajya abasha kuturasa imyambi, tugasanga mu by'ukuri ntabwo twakoze ibyo Imana ishaka, ahubwo tugasanga mu by'ukuri twababaje Imana yacu. Niyo mpamvu tugomba kubaho mu buzima bwo kwihana. Icya gatatu umuntu usenga agomba gukora, agomba gusaba imbaraga zo kwihangana. Kubaho usaba imbaraga zo kwihangana buri munsi, kuko ubuzima bwacu muri iyi si ni ubuzima bw'intambara, ni ubuzima bw'ibigeragezo, ni ubuzima mu by'ukuri busa naho bugoye, malofa kasilebre. Ariko muri ubwo buzima nta kindi kitubeshejeho, tubeshejweho n'Imana iduha imbaraga, tubeshejweho n'Imana ishobora byose, tubeshejweho n'Imana itugira neza, tubeshejweho n'Imana idukunda, kandi izakomeza kudukunda bene data, izakomeza kudukunda Imana yacu, izakomeza kudukunda. Yari irahiye ngo icyubahiro cyawe ntabwo izagiha umwana w'umuntu, kizahora ari icyayo iteka ryose. Rero tugomba gusaba imbaraga zo kwihangana umunsi ku wundi. Ni ngombwa ko duca mu ntambara, ni ngombwa ko duca mu bigaragaza ko turi muri iyi si, ariko icyo dusabwa ni kimwe, ni ugusenga dusaba imbaraga zo kwihangana. Ikindi cya gatanu, cya mbere twabonye ko muba mu buzima bwo gushima, icya kabiri kuba mu buzima bwo kwihana, icya gatatu gusaba imbaraga zo kwihangana, ni icya kane tugiye kureba ni ugusenga ubudasiba nk'uko ijambo ryabitubwiye. Gusenga ubudasiba ni ugusenga buri munsi. Amos Alive Grene Mandora, nufata amasengesho y'iminsi 40, y'iminsi 21, hari n'igihe umuntu yafata n'amasengesho y'iminsi 70, 100 se byose birashoboka. Ntuzafata amasengesho, ntuzavuge ngo ubwo nyarangije gusenga ndabirangije. Oya, gusenga ni umurimo uhoraho. Gusenga ni umurimo uhoraho. Umunyamasengesho ntabwo agira ibihe byo gusenga n'ibihe byo kuruhuka. Oya, waruhuka ibindi, ariko ntabwo waruhuka gusenga. Gusenga ni ubuzima duhoramo. Gusenga ni ubuzima bwa buri munsi. Gusenga ni ubuzima umuntu wese ushaka kubaho yejejwe, kuba mu buzima bwejejwe, ni ubuzima agomba kumenyera kubamo. Niba ushaka kuba mu buzima bwejejwe, ugomba kuba mu buzima bwo kwitwa umunyamasengesho, ugomba kuba mu buzima bwo gukora ibyo Imana ishaka, ugomba kuba mu buzima bwo kunezeza Imana. Haleluya! Tuzanezeza Imana mu buhe buryo? Ntabwo twanezeza Imana tudasenga. Makola vigrene mandurabaya. Ko niko kuri kw'Imana yacu ishobora byose, ko niko kuri kw'Imana nyamana, Imana y'urukundo, Imana igira neza, Imana ifite imbaraga. Ntabwo twabaho mu buzima butari ubuzima bwo gusenga, ntabwo bishoboka. Niba dushaka kunezeza Imana yacu, tukaba dushaka kubaho mu buzima bwejejwe, mu buzima Imana itwishimira, tugomba kubaho dusenga udasiba. Maloka la grene mandorabaya. Ntabwo tugomba kujya kure y'amasengesho, ntabwo tugomba kujya kure y'amasengesho. Maloka sile grene mandorabaya. Amasengesho agomba kuba ibyo kurya byacu bya buri munsi. Amasengesho agomba kuba ibyo kurya byawe bya buri munsi. Haleluya! Ibyo kurya byawe bya buri munsi bigomba kuba ari amasengesho, mubyeyi. Amasengesho agomba kubaho ubuzima bwawe, ugomba kuba mu buzima bwo gusenga umunsi ku wundi. Imana ishimwe cyane, kandi Imana itugire neza, Imana itwishimire, Imana iturebe neza. Abasabira mwese bene data kubaho mu buzima bw'amasengesho, nibwo buzima bwejejwe, nibwo buzima bwo kunezeza Imana yacu. Kuba mu buzima bwo gusenga, kuba mu buzima bwo gushima, kuba mu buzima bwo kwiyeza, kubaho mu buzima buri gihe dusaba imbaraga zo kwihangana, kuko isi iratugora cyane, ariko cyane cyane tukabaho mu buzima bwo gusenga buri munsi. Ntabwo ari ugusenga umunsi umwe ngo urekeraho, ntabwo ari ugusenga ukwezi ngo urekeraho, ntabwo ari ugusenga iminsi 40 ngo urekeraho, ntabwo ari ugusenga iminsi 100 ngo urekeraho. Oya, no gusenga ubudasiba. Reka Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye cyane kubw'urukundo rwawe, turagushimiye cyane kubw'imbaraga zawe n'ubuntu bwawe utugirira. Reka amahoro Mana utanga mu mitima yacu, kandi ubwiza bwawe Mana butugote, icyubahiro cya Mana kibe kuri twe. Twishimirwe nawe, dufashwe nawe, twakire kuba kwawe, twakire kugira neza kwawe, twakire gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Uganze utegeke mu buzima bwacu, uganze utegeke mu mibereho yacu, uganze utegeke muri twebwe Papa. Haleluya, haleluya. Ukore imirimo n'ibitangaza, kandi weshe icyubahiro kuri Imana nyamana, weshe icyubahiro kuri Imana nziza, weshe icyubahiro kuri Imana ishobora byose, weshe icyubahiro kuri Imana yo kwizerwa. Ganza utegeke mubyeyi mwiza, kora imirimo n'ibitangaza, gendana natwe umunsi wa none, dukoreshe ibyo ushaka n'ibyo ushima Papa. Duhe imbaraga zo kuba mu bihe byo gusenga bya buri munsi, duhe imbaraga zo kunezeza Imana iteka ryose n'ibihe byose. Duhe Nyagasani Imana Data wa twese mu ijuru kuba mu buzima bwo gusenga no kuba mu buzima Nyagasani Imana lokasile grene mandurabaya bwo kwinginga, mu izina ry'Imana ikomeze guhabwa icyubahiro muri byose. Urakoze Mwami, reka uyu munsi wa none ubane natwe, dufashe muri byose, muri gahunda zose dukora, tuyoborwe n'imbaraga zawe, nk'uko yari muri twebwe Papa. Aganze ategeke cyane kubw'ubuntu atugirira. Amahoro y'Imana abane natwe twese uyu munsi n'ibihe bidashira. Amen, amen.